bavandimwe nshuti z'Imana abari bugufi n'abari kure twongeye kubaramutsa no kubaha ikaze kugira ngo dufatanye muri iki kiganiro cy'icyigisho tunejejwe n'uko Imana yaturinze ubundi kandi kaducungura binyuze mu maraso y'umucunguzi rero tujye kuganira ijambo ry'Imana uwo muri kumwe ni Gafishi Safari umubwiriza butumwa bwivugura n'ubugorozi kaba ibyo tugiye kwiga ari iby'iyobokamana nk'uko musanzwe mubimenyereye tugiye kuganira amagambo akomeye kandi y'umwuka atwereka neza icyigisho gifite insanganyamatsiko itubwira ngo isi ku musozo wa gihanuzi isi ku musozo wa gihanuzi nduzi ko muri iki gihe dukeneye ubuhanuzi nk'uko buri rero kuko ibyo tugiye kuvuga ari iby'Imana atari iby'abantu ni mu cyo duce bugufi dusenga Imana Data wa twese udukunda uri mwijuru urera uri mugari impande zose tuje kwakonde tumeze kugira ngo tubabarirwe nawe tujye kuvuga ibyawe turi abantu ngangwe n'ubisobanure nk'Imana ubane natwe kandi turi n'umwanzi kugeza igihe uzagarukira ku bwa Yesu Amen Bavandimwe isi ku musozo wa gihanuzi nduzi ko abantu benshi muri iki gihe basobanura ubuhanuzi nk'uko babishaka nangwa se nk'uko babyumva tugiye kumara kanya tubisobanura atari uko turuvuge amarenga ya gihanuzi menshi ariko ibyanditswe byera iyo hariho umwuka wera w'Imana bisobanurwa neza kandi abantu bakabyumva neza mbere y'uko ngira icyo mvuga kirenze ibyo maze kuvuga reka turebere hamwe amagambo umugaragu w'Imana yanditse Petero ya mbere igice cya Petero ya kabiri igice cya mbere murongo wa 19 ahasomwa ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rushaho gukomera kandi muzamukoze neza nimuryitaho kuko rimeze nk'itabaza riri muri kiracuza umwijima rigakesha ijoro rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabanira mu mitima yanyu ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe ubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavuga ku Mana bashorora umwuka wera bana b'Imana iki gitabo kirakomeye Bibiliya ni ngari niyo mpamvu ngo dufite ijambo ryahanuwe kandi rishobora gukomera kandi muzamukoze neza nimuryitaho nuko nukuvuga ngo kuko ari muri kirahacuza umwijima ubwo haba umwijima w'ibinyoma haba umwijima w'intekerezo zanduye ijambo ry'Imana nitabaza rirahagera rikamurika neza kandi ibintu bikagenda neza nk'uko Imana ibishaka niyo mpamvu tugiye kuganira ayo magambo ariko ndashakagira ngo nyavuge mu mvugo zigera murenye kugira ngo abantu mwese twese tugendane ndavuga ikintu cya mbere iyo isi nuba ngo igwigeze ku masozo ya gihanuzi reka turebe ibyashize kuko ibyashize uko byari biri biraduhesha uburenganzira w'ibyizaza uko bizaba bimeze na niyo mpamvu tugiye kureberaho ingingo ya mbere itubwira ngo iyo kwa Noa nuko yarimbutse isi yo kwa Noa n'ubujye yarimbutse turabivugaho gakeya twongere tuvuge irimbuka rya Yerusalemu uburyo ki banze Imana bakanarimbuka noneho turavuga iyacu umusozo wa gihanuzi iyi turimo ndetse yabuze inyifato bitewe n'abatuyeho n'abayituyeho babuze uburyo bayifata nanone tuvuge Kristo ibyiringiro by'abizera ubwo abantu benshi babuze ibyiringiro ariko abizera bo bafite ibyiringiro ngo kuri Kristo kuko yabacunguye bana b'Imana rero reka duhera ku kagingo kamwe kamwe ariko reka turebe niba ibya kera bigomba guhabwa agaciro kandi tukabigenderaho kugira ngo twigane uko bari bahagaze neza uko bari bahagaze nabi tubihunge ni nacyo gikwiriye ngaho umubwiriza igice cya mbere murongo nuwa 9 ahanditswe ngo ibyahozeho nibyo bizongera kubaho kandi byakozwe nibyo bizongera gukorwa nta cyadutse munsi y'ijuru mbese hariho ikintu cyangwa mbese hariho ikintu cyavuga ngo dore iki ni nzaduka nacyo cyahozeho kera mu bihe byariho mbere yacu ni ukuvuga ngo ibyahozeho nibyo bizongera kubaho ibyadutse nibyo bizongera kwaduka ibyakozwe nibyo bizongera gukorwa nubwo abantu babibona mu buryo bushya
ariko ibyaha byahereye kera byatumye isi ya kera Noa irimbuka na nibyo biri kongera kugaruka muri iki gihe cyano noneho ku murongo wa 10 na murongo wa 11 ibya mbere ntibikibukwa nibizaza hanyuma nabyo abazakurikiraho ntibazabyibuka ubwo ibya mbere turavuga ibyo kwa Noa ntibikibukwa nabazakurikiraho ubwo nabo ntibazibukwa ibya biriho muri ino minsi ya none na niyo mpamvu rero deka duse nk'abavuga isi ya Noa kuko maze kuyivuga itangira igice cya gatandatu itangira igice cya gatandatu twasoma umurongo uvuga ngo murongo ni wa gatanu kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose Uwiteka agiye kureba abona ingeso z'abantu ari mbi nyinshi cyane ndetse kwibwira kwawe ari kubi iteka ryose noneho aravuga ngo Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi bimutera agahinda mu mutima Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye mbatsembe mu isi uhere ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere kuko nicujije yuko nabiremye ni ukuvuga ngo isi ya none isi yo muri iki gihe cya none uyigereranije n'isi yo mu gihe cya Noa imana ngo yicurire impamvu yayiremye abantu bateye umugongo ijambo ry'imana bikurikira ibyaha imana bayitera umugongo kabone nubwo yabaremye ku ishusho yayo icyo ngiye niko byari biri kandi byaje gutuma isi yo mu gihe cya isi yari iriho mu gihe cya Noa yari ifite ibibazo bikomeye abantu bateye umugongo ukuri nkuko tumaze kubisoma mu itangiriro ni nako byari biri reka turebe umushakazi w'Imana icyo uko yabivuze mu gitabo cy'uwifuzwa mu bihe byose page 538 aho yavuze ngo noneho Kristo yerekana ko yerekana uko bizaba bimeze mu isi ubwo azaba agiye kugaruka maze arababwira ati uko byari mu minsi ya Noa niko bizaba no kuza k'umwana w'umuntu kuko nkuko mu minsi yabanjirije umwuzure abantu bararyaga baranywaga barashyingirwaga bageze umunsi wa Noa yinjiriye mu nkuge ntibabimenya kugeza bwa aho umwuzure waziye ukabatwara bose niko kuza k'umwana w'umuntu kuzaba bigaragara ko Kristo atasezeranye imyaka 1000 hano ku isi ni ukuvuga ngo imyaka nawe Kristo yavuze imyaka y'iminsi ya hano ku isi izamara hepfo hari ijambo rivuga ngo aratubwira ko umwana w'umuntu azaza nk'uko mu gihe cy'iminsi ya Noa yari aratubwira ko umwana w'umuntu azaza nko mu gihe cy'iminsi ya Noa hepfo haranditse ngo mbese mu minsi ya Noa byari byifashe bite kandi Uwiteka abona ko ingeso z'abantu zari mbi cyane ku isi kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose abantu ba mbere y'umwuzure bari barateye umugongo Yehova banga kugendera mu bubasha bwe bwera bashatse gukurikiza ibitekerezo byabo byononekaye hariho ubugome bwaberekeje kukurimbuka mu gihe cya none isi iri gukurikira iyo nzira muri iyi minsi ya none isi nayo iri gukurikira inzira yo kwano bana b'Imana tukaba tugeze mu gihe gikomeye cyane cyo kwibuka uburyo isi ya Noa yarimbutse noneho natwe tugahunga muri iki gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ho harakutubwira ngo ku rupapuro rwa 232 baravuze ngo mbere y'umwuzure igihe Noa yinjiraga mu nkuge Uwiteka yamukingiraniyemo mu gihe abana bo bakingiraniwe hanze ariko mu gihe cy'iminsi irindwi abantu bakomeje imibereho y'ubunenganenzi bishakira ibinezeza kandi bisekera imiburo irebana n'urubanza rwa rubegereje batazi ko bamaze gufatirwa imyanzuro ngo yo kurimbuka nguko uko isi ya Noa yari imeze abantu bose bakomeje kwibera uko bashatse kandi umwanzuro wabo uheruka wabaye bana b'Imana abo mu gihe cyano bana b'Imana mu gihe cyano nubwo bari beza kubigaragara mu mitima ari babi twebwe abo mu gihe cyanone
nta kiza tubaru nkuko ijambo ry'Imana ribitwereka neza mu gihe isi ya kera arimbutse uko natwe twakora kose twigana isi ya kera irimbuka ryabo ni naryo rigutegereje igihe cyose koze nkuko bakoze rero reka nse nkubabwira ku ngingo ya kabiri itubwira ngo irimbuka rya Yerusalemu dore ko Yerusalemu nawe yari umurwa kabone nubwo abantu benshi bumvaga ko nta nicyo waba murabyibuka neza abantu bari kubyere bari kuwereka Yesu ati witegereje neza urusengero batungurwa n'ijambo babwiye ngo ntawe rizagereka kuri rizasigara rigeretse kurindi naniyo mpamvu reka nse nkuvuga ibya Yerusalemu Yesu arabivuga muri Luka igice ni cya 21 reka naho tuharebe mwumve ibyabaye ere ku murongo wa 40 igice cya 19 mumbabarire noneho ku murongo wa 41 ahanditse ngo ageze bugufi abona umurwa arahurira ati uyu munsi nawe yumenye cyaguhesha amahoro ariko none bihishwa amaso yawe kuko minsi izaza ubwo abanzi bazakubakaho uruzitiro bazakugota bazakurinda cyane impande zose kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe ntibazabasigira ibegeretse kurindi nkuko utamenye igihe wagenderewemo niyo mpamvu uyu murwa Yesu arawubwira ngo igihe kigiye kuza ubwo abanzi bawe bazakugota niyo kabone nubwo abantu b'i Yerusalemu bari beza cyane ariko bitewe no kutumvira ijambo ry'Imana bararimbutse ibyabo birazima umudugudu niwongera kubaho kubera ko baretse Imana muri gahunda yabo niko byabaye rero kuba i Yerusalemu reka duse nk'abasoma igitabo cy'intambara ikomeye twavuga akantu gake nubwo ari byinshi twakagombye kwavugaho ariko 24 w'iki gitabo haravuze ngo intambara ikomeye kuba Imana yarihanganiye ab'i Yerusalemu ntacyo byabamariye ahubwo byashimangiye abayuda gutsimbarara ku mutima kutsimbarara kutihana ngo kwabo Imana kwihanganira umurwa wa Yerusalemu ntacyo byabamariye mu miburo myinshi bahawe nta cyatumye batarimbukira muri Yerusalemu kabone nubwo Imana yari yarabahaye imiburo ikomeye niyo mpamvu bavandimwe mu kwanga abigishwa ba Yesu no kubagirira nabi banze kwakira imbabazi ziheruka bari barahawe dore ko iyo umurwa ugiye kurimbuka ntabwo uje urimbuka wonyine gusa uje ubanza washakisha abana b'Imana kugira ngo barenganye kandi ubice ni muri ubwo buryo rero i Yerusalemu hararimbutse mu mwaka wa 70 dore ko bishwe n'inzara abari babizi nimwumve inkota yabamaze amaganya ya Yeremiya nabyo tubirebeho gato amaganya ya Yeremiya twumve inkota yabamaze bo ntago barimbujwe n'umuriro ntibarimbujwe n'umwuzure nk'uko byabaye kwa Nowa ahubwo ibyabo ngiko urubanza rwabamaze nguru amaganya ya Yeremiya igice cya 4 murongo wa 6 ahanditswe ngo kuko igicumuro cy'umukobwa w'ubwoko bwanjye kirusha icyaha cy'i Sodomu gukomera niho bubamye mu kanya kandi nta kuboko nta maboko ahakozeho imfura ze zari ziboneye kuruta sherege zarushaga amata kwera zari zikeye maso kurusha amabuye ya marijani zararabagira nka safiro mu maso hahindutse imbyiro kurusha umukara ntibakimenyekana no mu nzira umubiri wawo womatanye n'amagufa yawo warumyumera nk'igiti abitwa n'inkota bapfa neza kurusha abitwa n'inzara kuko abapfurupfu n'agashinyaguro babitewe no kubura umwero w'imirimo abagore b'imbabazi bafashe abana babo b'ibyariye barabateka baye ibyo kurya byabo igihe umukobwa w'ubwoko bwanjye yarimbutse ngibi ibyo basize nguru urupfu bapfuye bishwe n'inzara y'iby'umubiri maze barapfa nduzi ko imiburo yabayeho myinshi cyane kugeza igihe n'urugi rwa Yerusalemu rwakingurwaga n'abasore 20 rukava ku mapata yarwo rubaruhije rwikinguye bwo urwaro nguko byagenze rero mu mwaka wa 70 isi yo mu gihe cya Yerusalemu ndavuga umurwa wa Yerusalemu ubwo wararimbutse urarangira niko byabaye noneho reka mvuge ku ngingo ya 3 iyacu umusozo wa gihanuzi iyi ni iyacu isi yacu tugezemo bavandimwe yabuze n'inyifato
aho abantu benshi bashatse kuyisana ariko byanze ariko nabantu ntibabizi kuko abayuda babambye Yesu bakaba bategereza Mesi uzaza bamaze kwicana Yesu bana mubambye ni nako abantu benshi batazi kwigeze ku musozo kabare nubwo birwa baririmba ariko imyifatire yabo ihakana ibyo baririmba n'ibyo babwiriza kubera ko bafite amaso ntibarora bakagira amatwi ntibumve niyo mpamvu nshaka kubivuga ku ngaho turasoma muri iki gitabo nanone 21 ngo niruka 21 ku murongo igice cya 21 ku murongo 25 kandi hazabimenyetso kuzuba no kukwezi no kunyenyeri kandi hano ku isi amahanga azabara bumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera abantu bazagushwa igihumure n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba ku isi kuko imbaraga zo mu ijuru zanyeganyega ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje kubicu afite imbaraga n'ubwiza bwinshi nuko ibyo nibitangira kubaho muzarame mu buri mitwe yanyu kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora nukuvuga ngo aya ni amagambo avuze ati none wazabumenyeso bikomeye hari byabaye byarangiye bitazanagaruka reka nse mubivuga ibishitsi byabayeho bibera mu murwa nangwa se mugi w'ahantu bita Lisbon umwaka w'1755 hararimbuka abantu bose babireba bagira ubwoba yemwe bemucini wo bahagurutse barimo mu itorero rya gatandatu rya Philadelphia barimo umusaza witwa Olea mu mirere abona isigeze ku musozo ni ukuvuga ngo ubuhanuzi bwarasohoye ntitukibutegereje kabone nubwo hariho n'ibindi reka nse nkubisoma muri iki gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imeruka 32 avuga ngo mbega ukuntu hakomeje kumvikana inkuru z'imitingito yise izi nkubi n'imiyaga ikomeye ndetse n'ibyonona n'umuriro n'imyuzure bigahitana ubuzima bw'abantu benshi n'ubutunzi mu bigaragarira amaso y'abantu ibyo byago ni ukwivumbagatanya gutunguranye kw'imbaraga z'ibyaremwe ziba ziteye ziba zataye gahunda zitakigira rutangira bikaba byasobye ubugenzuzi bw'abantu mu buryo bwuzuye nyamara ushobora kubibonamo umugambi w'Imana ni ibikoresho byayo byo kukangura imitima nama y'abagabo n'abagore ngo bamenye ko kaga kabugarije bana b'Imana ibi bintu birakomeye cyane imyuzure imitingito ibyorezo hari ibyorezo byinshi cyane page 31 bo bavuze ngo inzara izaba nyinshi ibyorezo bizahitana ubuzima bw'abantu benshi tugoswe n'akaga gakomotse mu mbaraga zituzengurutse z'imirimo ya Satani itagaragara nyamara imbaraga y'uburinzi bw'Imana n'ubu ngubu iracyakora ariko abantu benshi ntacyo babibona kuba Imana ikoze ku misozi gacumba nkuko tubisoma mu gitabo cy'umubwiriza ngo ikoze ku misozi iracumba nako cya Zaburi Dawidi niwe wabivuze abantu ntacyo babibonamo iyo ibyorezo nk'ibi bya covid n'ibindi nk'ibi bibayeho abantu ntacyo babibonamo bashaka ubundi bugenzuzi n'indi siri imbere ariko nyamara abavandimwe biradukira amarenga ku isi yacu igeze ku musozo rero bana b'Imana ngo kuko byabaye isi yacu kwiteye niyo mpamvu babwiye ngo habayeho ibishyitsi bigeze mu mwaka w'1780 habayeho icyo bitubwira kabiri bigeze mu mwaka w'1833 habayeho kugwa kw'inyenyeri gukomeye cyane ibyo byarasohoye nta nubwo bizagaruka wowe n'ubutegereje ngo bizaza byarakurenze na niyo mpamvu tugeze mu gihe gikomeye kandi ntibigitinze ngaho dusome mu gitabo cyitwa uwifuzwa mu bihe byose maze turebe uko wabifata ko ariko kose uko wabyiga uko ariko kose ntacyo byakumarira niyo mpamvu uwifuzwa mu bihe byose page 440 ahanditse iri jambo uwifuzwa mu bihe byose 540 murambabarira ahanditse ngo 540 ahanditse ngo nuko namwe nimubona ibyo bibaye muzamenye ko umwana w'umuntu ari hafi ndetse ageze ku rugi uko niko byabaye nuko rero mujyemo amaso kandi musengere iminsi yose uko niko bimeze hano hepfo aravuga ngo
kubera ko tudashobora kumenya igihe cyo kugaruka kwe neza twawe iteko ryivuga ryo kuba maso hahirwa abagaragu shebuja azasanga bari maso ubwo azagaruka bana b'Imana hahirwa abagaragu shebuja azasanga bari maso ntabwo arasanga bambaye imyenda ya uniform ntabwo ari babana azasanga buzuye insengero n'imisigiti nangwa se n'izindi kiriziya zitandukanye ahubwo nazasanga bari maso bakamenya aho isigeze kandi bakayitegura nta kindi rero nababwira uretse ko isi yacu ya none isigeze ku musozo wa gihanuzi wabyumva utabyumva wabyemera utabyemera ntacyo byatwaye babandi bari bari gushyingirwa bari kumwe bari gukora ibirori aho Nowa yari amaze kwinjira mu nkuge nubwo isi yari kurabagirana ntibyatumye ikimana ivuze kitageraho rero ubwoko bw'Imana ngo kuko bimeze ariko kubizera hari ibyiringiro na niyo mpamvu ngiye kubabwira ngo Kristo ibyiringiro byacu mwe kumva ko abana b'Imana nabo bazaheranwa n'agahinda nkako nubwo turi mu byorezo byinshi cyane tukaba turi mu biza byinshi cyane abana b'Imana bafite amahoro ku Mana igitabo cyitwa Abaroma 5 reka dusome aya magambo Abaroma 5 haranditse ngo murongo wa 6 tukira abanyantege nke mu gihe gikwiriye Kristo afira abanyabyaha birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi kandi umunyabyaha icyakora hari byashobora ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukira abanyabyaha ni ukuvuga ngo Imana tukira abanyantege nke twamaze gucumura Yesu yije Imana yishuye ikibondo cyayo kugira ngo acungure inyoko muntu niyo mpamvu dufite amahoro ku Mana n'ibyiringiro bikomoka muri ntama y'Imana ikuraho ibyaha by'abari mu isi bana b'Imana uko niko bimeze kandi ni nako bikwiriye nayo mpamvu tugomba kuba maso kandi tugasenga kugira ngo ijuru ryandikeho ko twacunguwe kuko dufite ibyiringiro bikomeye mu mwana w'intama w'ikinege muri iki gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranywe mu musingo wa mbere 412 412 ho tuhasoma uyu murongo ugira ngo gukiranuka kwa Kristo kwahawe umunyabyaha nk'impano y'ubuntu agomba kwakira yonyine muri we nta kimurimo cyanduye cyononekaye cyahindanijwe n'icyaha ku buryo cyamutandukanya n'Imana iboneye kandi yera umuntu ashobora kwegera Imana binyuze mu mico ya Yesu Kristo gusa nta handi gukiranuka kwa Kristo niho dukomora imico myiza ikwiriye kandi itunganye nta handi twabona uko gukiranuka ni mu ngeso nziza binyuze mu maraso y'umwana w'Imana bavandimwe ngaho tubona gukiranuka nimusoma mu gitabo cy'inyandiko zibanze page ya 15 ubo Yesu Kristo acunga inyoko muntu ni uzatunguka ku bicu abwira abanyabyaha ngo mwese abamesha ibishura byanyu maraso y'umwana w'intama nimuhumure injira umunezero wa shobuja abanyabibi amaso babazandi kubwire none mu maso y'abana b'Imana ahinduka umucyo niyo mpamvu rero bana b'Imana tugeze mu gihe gikomeye cyane ubu ni Yesu Kristo waje agaca mu mazi agaca mu maraso ubu akaba yicaye iburyo bwa Data ari kutubwira ngo mwese abarushe n'abareberewe nimuze musange ndabaruhura nubwo isi irimo umuvurungano ariko muje muhumura kuko Yesu yaranesheje niwe byiringiro byacu rukumbi ni nawe uzatubashije gutsinda ibigeragezo byinshi cyane bituzengurutse byateguwe n'umunyabugome kuko Kristo umwana w'intama w'Imana aradukunda kandi yaradupfiriye ni muri ubwo buryo rero natwe tumusange natwe tumusange kandi tumwemere azatufasha kandi azadutsindishiriza ngaho igitabo cyitwa Abaheburayo Paulo yavuze amagambo akomeye cyane aho ngaho tuhihutire kandi tuhahenire arandika aravuga mu Baheburayo igice cya 4 murongo wa 14 nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru ariwe Yesu umwana w'Imana dukomeze ibyo twizera tukabyatura nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru ariwe Yesu umwana w'Imana dukomeze ibyo twizera kandi tukabyatura kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubarana natwe mu ntege nke zacu ahubwo yagaragajwe mu buryo bwose nkatwe uretse ko atigeze gukora icyaha nuko rero kwegera intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarwe
tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye bana b'Imana twegera intebe y'umuntu tudatinya umugufi cyangwa umuremure uwizi cyangwa utarize umukene cyangwa umukire twegera intebe y'ubuntu tudatinya Kristo yiteguye kudutabara Yesu wo mu ijuru atwegere kandi aduhumurize muri iyi kisi abaye ukundi Kristo ubwo agiye kugaruka azatujyane mu ijuru mu izina rya Yesu amen amen Iyisi akabije menata muriano mesyo mwitegereje nusangigeze yewyo nitegereje mbona bineye ubwoba kubira amazimo nibikorerwa mo bibi Dufate ubwishingizi kuri Yesu mwana w'Imana Dufate ubwishingizi kuri Yesu mwana w'Imana Ukwariwe wavuza ati Unyizera nzamuha kwicarana nanjye mubwami bwadata Nzamuha kwicarana nanjye mubwami bwadata wa twese Abantu barapfa isazi n'amahora ari ku isi Umusambanyi uragwiriye reka sinakuharira Ibinyena rona sida Dure nimyo byuzu isi None twe turananiwe Nawe mucunguzi None tubigenze dute Dufate ubwishingizi kuri Yesu mwana w'Imana Ubwishingizi kuri Yesu mwana w'Imana Ukwariwe wavuza ati Unyizera nzamuha kwicarana nanjye mubwami bwadata wa twese Unyizera nzamuha kwicarana nanjye mubwami bwadata wa twese Ikatwiyegereza Natwe twarebe ubutunzi bwayo Tuti niko rizahora Njyewe ndi umusore Mfite ubutunzi bwinshi Kandi ubwo butunzi nabukuye mu bwicanyi Urumva rero ntakoze ubwo bwicanyi Ubutunzi bwanjye bwashira Umva rero musore Kavugiti we anagumye yere Wandagumye andure Siko bizahora Umukobwa ati nta kazi mfite Urabona nakora y'amafaranga yo kugura amavuta yo kwisiga ndetse no kudefuriza Ntakoze ubwo busambanyi Umva rero mukobwa Nigitoya yesa yesa kagaruka imani kavugiti we anagunyere wanyagunye andure siko bizahora umugabo ati harya koko bavuze ngo yesa azaza
nasanga nkora ibindi byose sinibe sinsambane sindoge ariko nkaba ntasenga ku isabato harya koko icyo nicyo nzazira umva rero mugabo igiye nigitoya yeza kagaruka mani kavugiti wera nagumyere wanyagumye andure siko izahora umugore ati ibyanjye murabizi muzi yuko urubyaro rwanshizeho ese ngiye ahateraniye abantu benshi ndetse no mu nsengero nabona banyina b'abana bahuzeho gato nkabatamika nabo bakamera nkanjye ese koko icyo ni kimana izampora umva rero mugore igiye nigitoya yeza yeza kagaruka imani kavugiti wera nagumye Gumye andure siko izahora umva rero musarura nagusanga mu bwicanyi ntazakuyana umva rero musarura nagusanga mu bwicanyi ntazakuyana umva rero mukobura nagusanga Mubusambanyi nazakuyana Umbarero mukogura Anagusanga mubusambanyi nazakuyana Banawe mugabura Nasanga wicha umategeko nazakuyana Banawe mugabura Anasanga wicha umategeko nazakuyana Banawe mugabura Nasanga urumurozi nazakuyana Umbanawe mugarura Anasanga urumurozi nazakuyana Umbanawe musazura Nagusanga kukayoga nazakuyana Umbanawe musazura Nagusanga kukayoga nazakuyana Umbanawe muketurura Nagusanga kugatabi nazakuyana Umbanawe mukechurura Nagusanga kugatabi nazakuyana Umbanawe manura Nasanga usuzugura nazakuyana Umbanawe manura Nasanga usuzugura nazakuyana Imwihoni nadya Yesu naza zawajane Imwihani dadanyu Yesu naza zawajane Itwihani dadanyu Yesu naza zatuyane Itwihani dadanyu Yesu naza zatuyane Tuje kuburira abantu azasange biteguye Tuje kuburira abantu azasange biteguye Tuje mu mahanga tubaburiye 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 nitwaburira nitwaburira